Nibyo birimo Yaravuga ngo kugaruka. azagukubita nongera Ango ukamuvuga. bitebekese. Azagusatanura. Yongera anyanduza iriya sida yiwe. Ihe, ninde se urwaye sida ko wabikoze? Ko yavuze ngo nawe ufite sida ya 2011, si wabivuze? Si wabivuze? Bibiri na kangahe? 2011. Ugiye kumushyiramo za sida zanyu. Izihe sida se? Nturwaye sida se? Warampimishije se? Ah, urayirwaye, genda. Nyine warampimishije? Urayirwaye. Ahubwo ejo bundi narakokeje, ubu nimara amezi 3 nzajya kwipimisha ndebe uko mpagaze. Bavuga ngo ni intebe y'igare. Ntabwo meze nka yakamwana ufite agatwe gatoya nk'ak'ipusi. Ngewe umutwe wanjye ni munini. Wambawe ko njye kwishyura niramuka igumyeho. Ngo yikushyire. Iminota ingahe? Iminota 10. Yashoboka se? Na Wenda itanu. Tuganire umeze gutya. Ye. Ntunyimeneho ariko. Ye, uko ngaho mbyina kwa kundi. Oya, ntabyine, tuganire. Aya Tumeze kwasi ko yari ayifite. Oya, ntayibyinane. Komeza utubwire rero. Ubwo aba baje muri Zaga, afite mukuru wagira ngo ni Nyabingi, noneho banga ko binjira. Ntuyimeneho. Banze ko binjira. Ubwo ngubwo ngewe ndagenda, ndavuga nti: "Uyu ni Esther wanjye." Uramwinjiza. Ndamwinjiza. Abantu bari baza bati ko uri umubyeyi, hakaba igihe ucitswe ukavuga amagambo ari nyandagazi, wowe abato barakwigiraho iki? Wari ubizi ko wari wabaye. Nari nabaye. Uri kumfuhira. Kuko kundi kuki umfuhira? Ni uko nagutunze mu nzu Ashe, ukwezi. genda. Genda nawe. Hari n'indirimbo numvise, buri muntu ngo nakwanga kugeza ubu. Uyu mugore ntabwo avuga ko ankunda, ariko ngewe Ubu nibyo noneho naramukundaga, ariko ariko nanjye si nkimukunda. Kuki nijoro wampamagaraga? Kandi Na mukanya ndabizi uri bumamagara, buretse uza kwibeshya umamagare ndakwemeza. Nakubwiye ko utazongera kuntunga urutoki wa macuho. Gacuhane nkayo. Gacuhane wa kintu we. Ejo bundi birakubiswe, yakubitiwe muri Zaga, afite dayimoni ngo yitwa ngo Bavindimwe, ni nayo izakubuza abantu bose. Uriya ufite amaso, uriya nokeje, ubwo uheruka kuza kurara iwanjye. Ntabwo naraye ntiwafashe iwawe. iriya ngofero ya noza. Ntabwo naraye iwawe, nzovu. Ndoza Kandi hasi. Kano kabwa. Ah, we. Tuzongera Ari kugenda. Nanjye nzagusatanura ntukazazoncaze. Narakokeje n'ejo bundi narakokeje. Nta kibazo. Bya bindi wavuze ngo nkubabarire, naguhaye 30,000, turaryamana, ndakumasa, nturuka inyuma yawe ndakujomba. Yari Wanda nabira nta n'agahezo n'amafaranga waranshubije. Nzahora mbivuga, noneho nzahora nanabivuga. Yari yagusubije kandi ngo uzabivuga. Nzabivuga nyine. 30,000 urabimpaye ibyanjye. Kuki uzaba uri kubivuga rero? Si ukumwinjirira wowe? Nawe nuko anyinjirira. Nzovu, buretse kanceceke. Uceceke. Njye ntabwo Beke. nyamvuga. Nzovu, wanze kumwinjirira kandi Njye nagusubije nyine. nkora ibikorwa. Ibaze yaraje. Ukora ibihe bikorwa se? Uzabibona. Ugiye kunyica. Ivete, va mu byo kuvuga ngo bateke byinshi ngo uraza kujya kuryayo. Ubwo duheruka ku nganji, umva nyine. Aro. Mwana afite amazi. Ari mu kazi. Oui, umva nyine, ubwo duheruka ku nganji.